muri industry hari harimo gusenyuka ku rugo runaka bituma ari abantu bishya mutwe ko ntazabasha kumara amezi abiri njyewe bigenderaga kuri la case ya Aline Aline yo muri ego niyo case bagenderaga kuvuga ngo nago nyine ngo nago nago twubaka bati biju yarasenye urabona na fofo washenze rwo buse wari uzaramba kuko ndabisabwe ko ntwite natwari ibiryo bya hano ari byo byano natwari watwariye gitoyi ibaze ko nabyaye babingemuriye bakabana rutsiro bakabinzanira kwa muganga Faisal fofo ramutse arongowe na papa save ibintu byamera bite kiragiye nanyine narabitegeze nkavuga ariko si sinateye ivakanga impeta eh biramunanira Yes, rekomusaka nimfurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza niba hari bitagenda mu buzima bwawe ndagukomeza nkubwira yuko ubuzima tubamo niko bigenda ntabwo bihora bimeze neza ariko nanone nago bihora ari bibi nta mpamvu yuko ucika intege mu gihe wageze muri situation itari nziza Yawizera Imana umve yuko yakoze bya bindi yaguhinduriye amateka yakunyujije muri bya bihe nibisigaye izabikora. Uyu munsi nagiye mu burengerazuba bw'u Rwanda by'umwihariko nagiye mu gace kaberamo ubukerarugendo cyane kitwa Kayove nahasanze umukobwa wahindutse umudamu witwa Nowera. Fofo umeze neza fofo umeze neza ariko nyiri umukobwa ajya kuvuga ngo nasanze umukobwa mwiza none wabuze umudamu gusa oya umukobwa waje guhinduka umudamu mwiza eh mwiza ugeretseho mwiza nayo yongereyeho ninde muntu warukumbuye fofo muri mwebwe mudukurikiye none ninde muntu warukumbuye fofo bambwiye muri komedi Nowera harije irindi niri niye mubi oya pane ryo ngira iryo ryo Yo nta kintu bifite bw'abanyarwanda. Liliane. Yego. Eh. Byumwe hariko ni umukinnyi ukomeye cyane muri filime byumwe hariko Papa Sava mukaba mu muzi no mu zindi zitandukanye hari Seburikoko izindi nyinshi. Yego. Indi rwo giye kuvuga ni iyi. Ziracyaza. Iziracyaza ni filime? No. Izo cyari nyinshi ziza. Nanyu ni filime yitwa Ziracyaza. Oya ariko nawe bura wasanga izaza. Umeze neza. Ndakomeye. Ku kirahuri cyawe cya wine. Oya shasa be. Maze kurya. Ikimenyetso ni ikihe ko atari wine? Oya na amazi. Ikimenyetso ni ikihe? Ugango yango tomereshe ndanze. Eh? Ndanze. Eh, umeze neza? Sha meze neza. Eh. Nakuntu naba ntameze neza. Kubera iki? Kubera iki umeze neza? Reba ino krimi iri hano. Umva umutuzo uri hano. Reka twumvire nta bantu bari kurwana hanze. Wabakura. Nowera musanze muri aka gace by'umwe hariko ka Kayove ari naho tujye kugirira ikiganiro nzi neza ko uyu mukinnyi mwarimo mukumbuye mukeneye kumenya amakuru ye nyuma yo gushinga urugo ntigeze avuga yaje kugira umugisha ukomeye cyane wiyongera ku yindi migisha yagize wo kwibaruka muvuze ntuje cyane kugira ngo tutaza kumukangura nawe ari hano Hanyuma turaza kuvuga ku makuru ye muri sinema igihe tuzongera kumubona na Papa Sava no mu zindi filime turaza kumubaza mu buzima busanzwe tuza kuganira kuri aka gace by'umwihariko ko yakabonye n'ibindi bitandukanye ikaze Nowera ku Isimbi TV murakoze cyane ndabashimiye gira ikintu babwira nari mbakumbuye ukuri uje kumutima arewe ngaho gira ikintu ba nakose stabe Gira ikintu ese cyagira isoni nyuma yo gushinga urugo. Oya Padi yarambuje. Nigiye kubaha bizu ariko nibutse ko Padi yambuje ngo nyigume. Ngo hari aha ntigenewe gusa. Yego. Eh. Genda hazi. Bavuge. Mvuge umuntu wa bizu. Wenyine. Ngira mu vuga. Ngira mu vuga. Oya tamu. Mwana wawe se kubera iki ntamuvuga. Eh. Gapuje bizu ngo mwa. Nowera ngusanze irutsiro. By'umwihariko hano muri Kayove kubera iki uri hano uri muduke naje kuruhuka kuko bura kenshi baravuga ngo iyo umuntu akimara kubyara kwa stress nyine kubyuka amajoro kurara wicaye ibiki nabango ufite akantu ka depression gato niko navuga ufite ibyinshi mutwe wawe najanga kujya nduhuke biriya
mu hantu henshi nyine muragira ko ahitamo akavuga ati nje hano mfata umwanya wanjye nduhuke bihagije yego abantu benshi rero by'umwere ku mwabavukiye Kigali amplice munsi ya rompwe nini y'umugi sibyo abantu batekereza yuko mu mutekereza amahotera akaze za galaxy aho hafi nyine yo mu rugo ariko ibaza hano mu mutuye we tu hafi ya za galaxy aho nyine aho mu mugi hafi y'ubumwe hano nkawe hafi aho ngaho nyine hafi aho urumva nyine ba nyine kuruhuka nkajyana hari ikirere nk'iki kuba ikirere nk'iki ngiki usuko hari ubu ngubu mba hano buri gihe nazagira uruhu rwiza ngeranyije no kuba ikigari ko harashyuha bizuba ni iki akenshi wenda nk'abantu bakoresha ama cosmetics ari acide bita hyaluronic acid iyo uba ahantu hakonje cyahari imvura cyane yes biragufasha kuruhu ikindi uraruhuka ukumva ko utuje ahantu nkanga na rusakuru bari hari niyo therapy nari nkeneye ibiryo bibagira ibiri fresh ibiryo bagira no byo ndaza kugubira ibyabyo ni ningera ku ngingo kubyara cyo byagukoreye hanyuma rero kuba uri hano ukaba utagiye za Rubavu ukaba utagiye ku Kibuye ugahitamo kuza ahantu nk'ahangaha nabonye ubrowsinga ubuzima buryoshye mu bihe rona ya minsi muri covid hano bahafatiye biya Shadibu na Kingsley waje ubishye story waje gukora ubukerarugendo rwo bafatiye Shadibu na King James ikigerero nari narahamenya none nza kuba ngo nabafatiye muri rutsiro bari bagiye gukora iyi ndavuga ari bagiye gukora iki ko ruvuga ko nyine nago nari impazi nka miye twistike ko tuzi gisenyi tukamenya kibe ako bura gisenyi ntagara neza kuruhukira ko haba nyine haba umuvuma nyinshi ariko hano muri rutsiro umuntu araruhuka vema kumva ko nyine bigukoze ari taruye icyo gihe naje kubyumva nabwo akuri nzajya muri rutsiro kange kureba ahantu hashya ku rutsiro irutsiro ndaza nari ngeze ahantu ni hano hasi handi mpageze ndayicara aho wambwiye ngo Imana yaremye mbere ngo ni hano ngo hano Imana yaremye mbere yaremye mbere gusi gakenye gakeri wahumbiza hano Imana yaremye mbere kandi ushobora gusanga ariryo hitwa gakeri ko biriko zifite aho yahereye bahinga icyayi kandi nanagiye nkibona umunsi nazaga njya icyo gihe ndaza nzanje kubareba nsanga ngo hari umuntu wari uhamaze iminsi ni umudamu w'umutaliyani kazi yari ahamaze iminsi ngo reka turebe ukuntu ndabona atagiye gusa nk'abataliyani kazi we ngo baramugure gusa nawe ya muri iyo minsi rero bari baramuganga rero amubwiye ngo ajye ahantu harishetse nyine akeneye therapy akeneye ngo kuba ahantu hatuje cyane so araza rero aza kuba ahantu yahamaze iminsi kuko ndabyibuka nayo imaze iminsi nubushyuye nkuri abashadibu nje ndahamusanga yahamaze nk'ukwezi kose kurenga yiruhukira aruhuka kubera ngo arafite sinzi ibibazo arafite by'imitekerereze ngo niko umutherapist yari amubwiye dore yamusabye kujya ahantu hatuje agakora nka meditation agahumeka nje nanjye ndaza kigi naraje ndaharara burani heza wenyine kigi nari nyirise ngo saba ku nawe nari nyiringa ari agita nagaragiwe ndamana hamaze iminsi ibiri nsubira i Kigali kuko nari mfite akazi byihutirwaga numva ko ngomba kuzahagaruka mfite umwanya niko kubakunda nuno ukaza mukaza muri batatu ntago naje nundu icyiza ni uko ushobora nko kuza nk'uko muri nka famiye nk'ebyiri cyangwa se wenda binarenzeho mukabafata mwese nta kuvuga ngo wenda ngo bamwe bari hariya uri ngo muri ni privacy mukitekera uko mubishaka rero ikindi kintu nakunze bagira inzu z'abandi bantu ushobora kuzana wazanye nk'umukozi ugufasha wazanye n'umushoferi nk'umushoferi wanjye arimo hari inyuma araryamye yara ijoro koro shakuro diago urumva rero birafasha nyine ni comfort ko najyaga nk'ahandi ugasanga niba nk'urugero nk'icyumba kiri kumenda icyange cy'umuki kimwe ni amadolari ijana ugafata amadolari ijana yaba bose ariko hano ndaza nkishyura yanjye nabo nkabishyurira habo byose hamwe ari packaging ari packaging ya bikanyura rero nase mvuga ni niho nyine yo kuruhukira oya byo muri rusange abantu bavuga ikayova ariko muri rutsiro muri rusange ndabasuhuje abantu bo ku Isimbi TV bikayove muri he ndashaka kubona umuntu nibura umwe avuga ati ngewe from Kayove
from Kayove to KGL sibyo cyangwa se muri rutsiro muri rusange arabagiye burayi harabagiye ku migabane itandukanye benshi bagiye babona amafaranga bakagenda bahava ariko none harabagiye batekereza kuza kuhakorera business by'umwihariko zishingiye ku bukerarugendo numvise ko na hano banyiri kuhakora cyangwa se kwatunganya nabo ari cyo gitekerezo bagize baravuga bati why not kwa hano ubukerarugendo bumaze gutera imbere kuki umuntu atagira ikintu akorera umunyarwanda cyangwa umunyamahanga akaryama neza akarya neza uvuze kuryiranyutsa wari iyihe nyamaza uzi sabe urumva icyo giye maza nahamaze iminsi ibiri ari barantekeye ndarya none mu biryo nariye imigitoki kandi ngo hari ukuntu igitoki ngo gituma ngo igitoki nonge mbere sinanagikundaga bana nakuze nkunda umuceri nibyo none mu gutwita kwanjye ntwarira igitoki reka ntwarira igitoki kirimo inyama za hano inyama za kayo igitoki nyine kwa bamwe igitoki kirimo n'inyama n'ibindi byo numva kuri imene byari biriho ariko narabitwariye ku buryo iyo nko mu rugero nabonaga umuntu uje muri zinonje namugani unzane tekawe irimo igitoki n'inyama bya komande cyangwa ni hano gahunda yabereye naye byaranunguye cyane hano hitwa he G&G Verde G&G Verde buriya ushobora gusanga G ari umugore n'indi G ari umugabo nandi ndashoboka bavuga bati reka noneho ukorera amafaranga none se hano utekereza kuzahava ugize nka ngitekerezo cya filime yawe ikindi gihangano se nk'umukinnyi wa filime birimo cyangwa ndihuse oya kuko nubundi hano nene haje ari kuko mu bintu nakunde bindi internet yawe irihuta so ari nashaka kwa uploadinga umuntu arayigurira se cyangwa no ni free hari biri free hari internet iri free ugura cyangwa abantu babonye inyuma y'igipangu baje kuvumba internet eh abantu njya ngundanye gusangana inyuma hari ukuntu mu mujyi wa Kigali uca nk'ahantu ujye ubibona ku gipangu ugasanga hari abantu benshi bahagaze batavugana buri muri telefone kwibaza se bimeze bita abantu bategereje bisi ugasanga urwo rugo bafite nka wifi noneho burimo ne kudownloadinga akantu ari bujye kurebera mu rugo ari kudownloadinga nka Papa Sava cyangwa yibereye ku Isimbi TV utuntu nk'utwo ngutwo nahantu bafite wifi irihuta nyine uvuga ngo urumva irihuta cyane ariko kuburyo ushobora kuaplodinga content ikajyaho mu gihe gito cyane bitangaje uzi ko mpostinga nka video kuri Instagram ikajya nko amasegonda nk'atatu byakabije kandi ubundi birirodinga bigatinda wigeze uba mu cyaro reka tuve kuri G&G Verde wigeze uba mu cyaro nibura akaba ari cyo cyagukundishije kuza hano kuko ahantu nabonye ari ahantu kabisa ibintu by'umujyi bikuvamo kwa kundi umuntu aba akeneye ahantu ho kuruhukira aho gutekereza bundi bushya nta mujyi uba ukurimo mu mutwe uretse kuba ufite internet wa mugani na televiziyo ni ukuba wicaye ahantu heza ariko ubundi iyo usohotse hanze wibonera ibiti imisozi ni ahantu nyine hihariye wigeze uba mu cyaro kugira ngo ngire akabazo nkubaza ntabwo ndanakandagira ntabwo urahakandagira manyura gutya nkomeza ngiye nko mu kazi nkata ariko sindarara mu cyaro n'umunsi n'umwe ntabwo urarara mu cyaro hano ni mu cyaro rero waraye for your information ariko hari umwuka mwiza none se utekereza yuko nk'umwana w'umukobwa wavukiye mu cyaro wakuriye mu cyaro akangana na Noela akarongorwa ari icyo aba yarahombye abantu babaye mu mujyi bamurusha babaye mu mujyi barusha hano umwana oya mwana akuriye mu cyaro ntabwo mvuga hano hano bigasi icyaro ahantu hari guest house ahantu hari internet ahantu hari buri kintu cyose ni icyaro gisirimutse niko bavuga sabe ni ibintu byinshi kuko ibaze ko nk'ubu ngubu mpamaze ibyimwe bibi bigiye kuzura ariko ndi kumva nyine uri guhamura iki Noela Kigali nagiye uri guhamura iki ku buryo ugomba kumara hano ibyumweru bibiri naje kuruka naje muri therapy nise ngo bese ariko mu nyuma yo kubyara umuntu agira aka depression ntabwo nshaka kubyibuka uyu ndaje tuganire nzi turaganire ndaje tuganire iba bikumva buna kwivugira imisozi y'ikayoze gusa se ngiye ndi kubyuka gatanu mu iyo mood kare ne naje kuruhuka ariko uba wumva nyine unaniwe muri wowe kumva ukeneye kuruhuka kumva ukeneye ahantu atari urusaku ariko Kigali ndyamisha umwana iminota ibiri nkumva mahoro nkumva imodoka munsi y'iwawe nkumva abantu barwanye nkumva ni ibintu byinshi cyane ariko ahangaha bano bantuje ahantu ni sawa cyane ahantu ni sawa cyane waturutse mu muhanda uva Ruhengeri cyangwa Musanze
waturutse mu muhanda uva Kigali wanyuze Musanze ugera ahantu bita Pfunda ugakata umuhanda ni kaburimbo nawe niho wanyuze ngiye nanyuze Musanze kuri Pfunda gutya ahantu haba ahantu bita Pfunda ukirenga Nyundo sibyo ukirenga Nyundo ari kaburimbo nshya igana Rutsiro gikomeza Kibuye waturutse ikibuye ugera irubengera hari kaburimbo nayo ikata igana Rutsiro gugata iburyo kabisa ukatiye ku isoko neza niba nibuka uraza ni 1325 aha hantu wageze kindi online na contact number ngenda za kuyiba hanje ndo umuntu teza abantu imbere sibyo ndo umuntu teza abantu imbere hanyuma uzaze hano uruhuke ushakuzana bonye ari inzu nini bafite ibyumba birenga 4 bafite igikoni bafite salon bafite ewana jardin ni parking ibintu byose nzi neza ko hari amashanyarazi hari amazi mu nzu uri cyumba gifite dusha na toilette ni ibintu byoshye cyane hari internet ibintu ko ari sawa cyane ubundi iki nicyo bita paradizo nto nyuma yuko mu rugo aba ari paradizo ine paradizo ntoya cyane wowe none ufata urugo rwawe ukarwimurira nk'aha nabana sibyo cyabewe intere so ni nimwe rugo iyo mbimenya nanjye nari kuruza urugo rwawe hari yase baramwaza sakoreza oya nagutwasakoreza cyangwa murasa ari sanzere mu mwanya wose mu kugira ku kindi oya ariko hano ni sawa cyane we hitwa G&G Verde na hantu heza hafi neza n'umurenge wa Ruhango hafi neza nibiro jaribu oye oye ni hariya baberekana niba shashibu uzi uko ari byo neza ni metero nka zinga nyine na hantu hari umujyi hari banke y'abaturage hari ibintu byinshi ntiwagira ikibazo hari sekirite mbese na hantu naguhitiramo nzi neza ko umuntu uzahaza azanshimira umukiriya wa mbere uzahaza aturutse ku isini azambwire nzamwishyura ijoro rya mbere azahagire aguhe feedback mbere ngenda byemeye umuntu uzashaka kuza hano akamara nk'amajoro atatu cyangwa angahe nzamwishyurira ijoro rya mbere kugira ngo yumve icyo nobera yamurushije hanyuma nobera dore ko kuganira uri kwitegura ubukwe ariko mwibanga ridakomeye cyane kuko hari ibintu twamenyaga warabanje ubigira ibanga kubera iki oya mwari ko ngubitisha inkuba kubera iki ze ko nanjye nari narahisemo wari kunyongorera oya abantu bari kungubitisha inkuba banyarwanda nawe se wizerera mu bintu byo kumuntu ashaka kuba yakwicira ubukwe oya uziko hari igiterambere rizagera mu Rwanda ku buryo uzajya kurega ko umuntu akubitishije inkuba bikemerwa ikimenyetso ukagikura he ko mbere uburozi ntibwemerwa none basigaye babwemera bizajya ndabizi oya ntabwo bwemerwa keretse iyo bagupima nyine burabaza nzi nkuba bazayipima gute tunabaza ati je tete umuntu ye inkuba yaje iramukubita eh nabyo tubeka nabyo bizaza arije iterambere bizaza tukabigeraho nitugeraza Sofia kuri buri muntu ahantu ari Sofia iri coding bakerekana uko byagenda warabanje bigira ibanga nicyo twese tugezeho yego numvaga nca kubanza nkabitunganya nkabishyira ku murongo ko ari igihe kutegura nibubi rero kwa ngo bagire ngo ni ya yandi yanjye nagomba kugira ngo yego mbanze mbishyire ku murongo babone kubimenya hanyuma nihuse nkagira ku gihe cyo kubyara unyuma yuko wabyaye ntiwabyibushye shanowera ni wawe ndi kabisa sasabe banze mu mpape nge ntabyo mbona niko umbwira ngo ntago ntabyibushye nge ntabyo mbona nuko narabyibushye none se igereranye na ketchup wibuka ukuntu ketchup yanganaga iko ketchup nawe yabyibushye abana batatu ubyibuke wese asha hari igihe umu erega ntago ari kuvanga ni batatu umwana kabisa iyo umaze kubyara urabyibuka ariko wowe ntiwabyibuye gihe nabona ukiri wa wundi wabigenje ariko still nyine nk'ijage y'igikoma urumva nkwera mu ndobo mporesha ijage ni yo gahunda urumva ntabwo haburi ibiro byengera kutabyibushyeze ngo wasanga nyine naragaye igikoma nyine wabigenje gute nora mu by'ukuri ngiye nkurikije ukuntu nkubona nyuma y'amezi angahe atatu ubyaye nyirabona atatu arimo ntiwabyibushye nta mpinduka igaragara yakubayeho naba ari amahirwe niba ari kubibona ngiye niko mbibona bakubwira ko wabyibushye se aba nacyo abantu b'isimbi baratubwira murabona yarabyibushye nowera ariko noneho wagize uruhu yego mana yanjye sinakubwiye ibanga mana nimero y'umugabo wawe sinakubwiye ibanga ibanga ni irihe ibanga ni ino kirima igitoki oya ni iyi kirima iyi kirima yanga kirima ya hano niyo yonyine yatumye uhe imamaze desemene naje mfite utuntu kuri ariko urana ko twashize ni sawa cyane yego gushinga urugo ushaka kuba byara kuryoheye nta gisa no kurongorwa sibyo yego ngaho rero tubwire dusangiza cyose no gukunda kubaza ngo
Ubyari bimeze gute mu ijoro ry'ubuko. Kwashita nakibutse we Imana imundinde. Cita icyo kibazo ntago amucika. Ntago yagisimbuka. Kandi nge ntago ndi bukibaza. Bibaze nkubajije ijoro ry'ubukwe ntakubajije irya hano kuntu noneho harenze. Ni kibazo. Nta kintu kigusakuriza uretse utunyoni. Nizo nyine babumva. Yakubaka ni byiza. Gute rero nowe ramfasha ariko. Nese sambe ngusobanure gute kandi nayo. Nyine bimera bite ku umugore. Ku mugore nuko navanga ni nko kongera inshingano kwagura n'umuryango ariko niyo utabaguye ubaguye mu bindi bitekerezo uvuga ngo kwagura umuryango si ukubyara gusa no kuba hari abandi bantu ureme imisano mukiyongera bakaza mu buzima bwawe kujya mu buzima bwawe gushinga urugo ni ukwiyemeza gukomeye ko buri ikintu kiri burundu aho kiva kikagerageza gitinye impamvu nyita burundu nuko mu gusezerana mvuga ngo ni burundu nubwo bitaburundu ariko mba nabisezeranye ngo akaramata akaramata usko buri wasabe niba mu nyina toboye amatwi ndavuga ibintu ko ari burundu harya ntago nta hene ugira kuko nzi ko ari burundu ashwika mbireke ariko umuntu toboye gitinye umuntu toboye ntago yahafunga nese karakanye mu nyaka aragiye akose wa mugani oya ngo nana nabo dushutse nese kajya kwisiramuza sana byo ko ari burundu we Ni mpamvu ntabyo nge nakoze. Shema yagendeye mu mujyo wawe rateshwe. Igo. Shema kuramo ikoti yashaka. Ni namukeze. Nuko. Biba ari burundu gusezerana n'umuntu wawe uhisemo. Donc mumusezeranye kuzabana iteka ryose. Kandi neza. Musezerana kubana ukundana neza. Yego. Ntabwo ari ukugerageza. Umusezeranya ko uzamukunda mubina mu byiza gukomerera nizere ko bitigeze gukomerera n'umunsi n'umwe oya kugeza ubu ndashima imana aho bigereya urashimira imana yego hanyuma se urugo waje gusanga ari paradizo koko ngo ni ijuru rito ngo hameze nk'ano neza bikubye ariko nk'icumi urugo ni rwiza ni ijuru rito yego reba ahantu nyine ukuntu bimeze Murya pome muterana imineke si byo se ijuru rito ni muravuga ibyo muri nuze mu ijuru rinini eh uyu ijuru rito murema kajuru mukarya amafuruwi mukaza ahantu nk'ahangaha keretse ataraza yanzoka ije mwe ishuka umugore yashutse umugore we ntabwo yaza ubusa hano yanyura ko ari sekere hari umuzamu hari eh hano niyo mahirwe ariko sa ndahahora nanone muri G and G niho deja inzoka baba yicunga nyine ko dashobora kwiga. Cyakwasha ubwo ntago yamfata. N'umuntu uza kugusura erega inzoka buri bavuga muri Bible mba numva ari nk'ibishuko abantu. Si byo se buriya. Ese kuki bifata umugore? Ibishuko? Erega namwe ni mwebwe mukunda gutemptinga abantu. Imana ibindi byo. Uza karirimbo ka Peace kwa yakitwa temptation. Reka nguma ha rero nasasaga kwamfata. N'igishuko nicyaza kubera ko hari umuzamu. Ni niyo mahirwe. Eh, kandi numvise ku ijoro abari nk'ubuntu. Cyakora kuko yago ko ari amafaranga menshi se namara 2 weeks nango namuri byo mwibiri byose. Namo ndi gusesagura umutungo w'urugo. Harya hano buriya hano umunsi abaranga aya abantu bose aba. Iyi nzu nyine kumuye kayifata muri mwenyine. Mirongo? Mirongo itandatu. Noneho nabanyira aba batoje kuvuga gakiga gakiga. Mirongo itandatu. Turaza kubiri kodinga nyuma. Mirongo itandatu inzu yose. Iyi mirongo itandatu inzu yose mukaba mukamara nijoro bakaba mugatanga amakomande mukarya ibyo mushaka mwashaka mukitekera mwashaka bakabatekera ubonye igikoni tujyeyo wagezeyo tujyeyo oya mbabara ndirushye amanze nk'amazi ariko ngo abantu babyaye shango bahora bananiwe igusha ntabwo riga buri kanya ngo uvuga ngo mpereze icyo gikombe buri kanya ngo ndagutuma twe tugeze ku ijuru rito uburyo urugo ari ijuru rito mu byukuri umuntu atarashinga urugo niko ababyumva n'igihe gerageza kwishushanya cyangwa kareba filime warebye kumva koko ari ijoro rito koko no yaraje gusanga ari ijoro rito icyo nabonye cyo nuko buri rugo rugira uko rugenda cyangwa se rugira formule yarwo nta guko kanaka yubatse yagiko nanye nzubaka buri sagire kwa flowing gusa ku bwanje tura flowing nkaho nabira cyahura ariko araho ngo bigera bikanga imana izana handinde gatabo ariko urugo ni rwiza nakubwiye ngo bura ikintu gishobora gutuma cyagura umuryango kwagura umuryango si ukuba wowe mwabyara nubwo mutabyara ariko mukagira indi miryango muhuza abandi bantu mutuma bamenyana stiri no kwagura umuryango ni ikintu cyiza cyane ki navuga ngo imana yishimira nayo ubwayo
nicyo nora yahindutseho nyuma yo gushinga urugo kubyagenda kose nyuma yo gushinga urugo kubyagenda kose burahari nimero wasibye yange tarimo eh umuntu ashinze urugo ngo hari byo bamubwira ngo urumva rero ngo baba bakobwa mwirirwanaga mwirirwanaga eh abo busanzwe ndu muntu utagira inshuti nyinshi ngira nke ariko nkizera ko ari nke mbani neza cyangwa se nke zimbani neza urumva nubi nta mu nshuti nta kintu kinini ngize mpindukaho ariko ikintu cyo kuvuga ngo nahindutse nukongera ibihe byo gusenga ko buri iyo umuntu afite urugo bagomba gusenga byisumbuye ko mbatsenga abantu barenze umwe ari we nge ubwo bitsaba kongera nkasenga nshyiramo imbaraga cyane ko n'uwo tubana senga kundusha bivuze ngo nkoresha uko nshuwe nibura ngo ndebe ko namufata mu gusenga ntabwo icyo numvise amasengesho ye niyo agutunze kuko uvuze ko oya nagira ngo n'interprete ibyo uvuze uti ngiye wandusha gusenga nyine arandose mbigenze n'inyina arandusha ariko w'inteza abantu usengera muri hetorero noera catholique sainte famille waje muri paruwasi ya Hanose ubu paruwasi ya Hanose wagusanga yitwa Kayove n'ubundi dimanche nagiye gusenga mushaka gusanga paruwasi ya Hanose yitwa Kayove bama umushoferi arantwara bama umushoferi aranjyanayo turasenga nasenze mese ya mbere hano haba bameze nko mu rugo mbese ni yego sinamwe ngo ni mu rugo ubu ngo mukanye ni gutangaza ugiye kumva kumva umwana ararizenga wanzanga njya kumuhibere ngagaruka ngiye ndajya ku nangiza ngo ndajya kuri mu nari kujya kumureba nkamuzana kuri mu Noera iyo umuntu ashinze urugo ubugiye mu kindi cyiciro ubugiye mu wundi muhamagaro ukomeye nkuko hari abajya mu gipadiri mu kimasera urugo narwo ni umuhamagaro kandi ukomeye cyane kubera ko ubuzima bwawe ububuzanyemo abandi bantu byiteka ryose nkuko wabivuze mu buryo butazigera bu hano se telefone zigeze zisona undi hano telefone ntabwo zisona nta bintu bivuga uretse ngewe n'umuntu turi kuganira by'umwihariko iyo umuntu agiye mu muhamagara w'urugo ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu cya burundu nk'uko wabivuze hanyuma hari ibintu umuntu abafitiye ubwoba nk'uko uyu muntu atekereje ahantu azasohokera nk'uko turi kuvuga hano umuntu aba yibaza aho hantu umuntu araryama agasinzira atuje aho hantu nta kibazo nzahagirira donc ukagira akantu ka inquietude cyangwa se akantu k'ikikango muri wowe ariko kubera Imana urugo iyo warusengera genda neza sibyo ni iki cyaguteraga kugira akantu kakoba cyangwa se akantu impagarara mu mutima uvuga uti mana yanjye ningerayo akantu nkakunga ko donko akantu ka inquietude mbere yo kujya mu rugo byari nk'ibiki ikintu cya mbere rifite ubwoba nayo ifite ubwoba kuko barambwira ngo unyine ngo umuntu arahinduka icyo ni cya mbere umugabo n'umwana wundi umugabo n'umwana abagore bonse abana b'abandi ndiye ikintu cya mbere barambwira umva ngo nyine uko kwiretse kino cy'umweru no ngo ni kwiyeka mu ijoro rya mbere ry'ubukana byo bibaho ndo nahoraga mvuga ngo mana yanjye ejo azahinduka ngakomeza mbyiteze na n'isaha nubwo umwaka ugiye kuzura ubuhoro uvuga ati bavuga ejo yahinduka kwa kundi bambwiye izi nzo mpungenge za mbere nayifite mbere y'ibindi yego ariko baba batubeshye kuko umuntu iteka bahita bamubwira utuntu twuko ngo umuntu yahinduke rega biterwa mbabaye ngo umuntu yahinduka ngo niba nakubwiye gutyo tuvuga uti yahinduka uzi ko azahinduka we ugahora wa mugani uteze ko azahinduka ubyiteze kandi urakwitega ikintu kibi nabyo ntago ari byiza gishobora kuza kuko iyo ukurura ubundi servo imeze nka magnet cyangwa se ema icyo uhaye servo iragikurura kikubaho hanyuma se ni ibiki bakubwiraga wageze mu rugo ugasanga byari ibinyoma bitabaho bitazigera binabaho kwa Noela ntari kuno bakubwira urugo ariko warugera mugasanga ariko saba abantu ibi bintu uko nabitegereje nkabibura ibi bintu ni ibiki urebye ni icyo ngicyo hanini ni ukuvuga ngo guhinduka k'umuntu ikintu nategereje na n'ubu nkitegereje ariko nazi niba kizanaza nta wamenya ariko urebye ni icyo hanini ntabwo kizigera kibaho subwo umuntu ahinduka ubundi umuntu apfa guhinduka Noela ari umuntu mujya kubana akenshi ugasanga yakwihishemo n'urugero birashoboka kakubeshya ati wenda meze ngiye gutya na gutya wenda rugira akenshi kanywe urugero ukunda ko wenda sinywa inzoga n'ibiki mwamara kubana mu gitondo akatayasinya mu ijoro rya mbere akihangana agafunga umwuka umunsi ukurikiyeho agataha mu gitondo akagenda nk'ugiye ku kazi
akagaruka nka saa 10 za mu gitondo cy'umuzungu aje guhindura inkweto. Ibyo. Akenshi ro nabyo bikunda kubaho ariko nibyo birunyi nimvaga mfite ibwo akora mbwanga umuntu ni mugari ariko nkahabwo hamwe nanone naba abantu nyine byagiye bibaho. Cyangwa se nabo bitaraba ariko babyumva gurutyo. Ni ikintu cy'ambere nimvaga mfite ibwo bacyane. Imana ishimwe. Hanyuma rero nyuma yo gushinga urugo ntago twongeye kukubona cyane muri sinema. Sibyo? Yeka ko bwanje naribazaga Noera se yashakanye n'umuntu udakunda filime byagenze gute ko Noera ntakimubona byagenze gute Noera ntitwongeye kukubona cyane urumva hahise hazamo iminsi yo kubanza kuruhuka nyuma yaho ariko naragarutse ariko ngaruka meze nk'aho ntari cyane ariko naravuze ntago twongeye kukubona cyane bisa nka kuko inshingano navuga ngo ziriyongera urumva nka mbere navaga mu rugo bari bumunekereze buri kimwe cyose ari hariye yaryamye neza ariko iyi nshuro ndi umwe mu bafasha gutekereza gahunda z'urugo uyu munsi uragenda gutya urumva inshingano ziza nk'iziyongereye ariko ntabwo urigeze mpagarika sinema abenshi batekerezaga ko ningera mu rugo ndekera gukina sinema benshi niko babitekerezaga ariko kubw'amahirwe narakomeje ntabwo ariko byagenze Imana ishimwe none se hari inkuru nasomye ku gihe.com yavuga ko wowe na sheri wawe cyangwa se n'urukundo rwawe rw'iteka mwahujwe na telefone oya byagenze gute ukuntu twamenyanye ahantu na twamenye 2016 icyo gihe nakoraga ahantu biraka nawe ahakora bisanzwe turamenyana tuba inshuti kuva icyo gihe kugeza za nshuti zisanzwe se z'ababesto oya nitwe tuziranye niko ari z'ababesto nahita Natavuga ko ari makana. Avuga besto wawe. Kakawe dufite umwana w'imyaka 8. Icyakoze. Harije ba besto bitangira ari besto. Base ibintu birarangirira hera. Ngumva besto ni besto. Besto aramufuhira. Kawe besto gasanga. None se aho hantu wagiye harya he itwaye hitwa Rutsiro. None se wasanze yondeze ukamusobanurira. Kumva. Ngumva besto ntari ko. Besto arahangayitse. Kandi yibereye hano Rutsiro. Aye twabaye inshuti ngenda niga imico ye nyuma aza kunsaba ko tubana kige numvaga nahoraga numva ko nkiri umwana nahoraga numva nyine ntari tayari cyo gihe ndamuha karanabwa nabwo nyine byakunda ko tubana numvaga gifite gishije byo gukora ndakomeza ndategereza arakomeza warategereza tukazukomeza tukavugana ariko nyine nkabona mu mico ye nta kintu kimwe gishobora kumbangamira aho cyava kikagera ubwo bivuze ngo imico yanjye yarayishimye of course cyangwa se ari mu bangamira ikabona ya resist kuko nta muntu utagira def ntawe byo tubayeho ngaho bigeze 2021 nibwo nambwiye ati nano twapanga gahunda zo gutangira ubu bya bintu nabitekerejeho ahubwo cyo mutwara igihe kinini mutekereza oya sabe nyine ari igibanza ukareba ukaba ufite nda nka sabe ufite shema ufite oya ngewe gusa shema ni ko nyine buri wese wabizi uretse abatsi ko ari we wenyine ubuzi yuko ari we wenyine ariko nawe nize mbikora ibyo arabizi oya narega nta wamenya neza ko yamaze kukwegukana byararangiye ubu ngubu ntacyo gusubiza inyuma gihari ko shasa bwagi biho ko mu murenge impapuro ziba zigera ko bashobora gufata kireba oya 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 ubu ngubu biba biri mu irembo reshoshishishi oya mu irembo naje gusanga mbisingo jundi navuyeyo oya bira na makoso ziko nange hari gihe nsanga narange ahubwo cita ejo bundi yagiye yo ku irembo basanga arakoze gukwe muri 80 yamaye haba mayereri kandi no wasaba indi certificate ugasanga ukoze muri 90 ngayibaza ase ibintu bimeze bite ugakosoza ugasanga warakoze 2020 ni ikibazo wagiye usanga ugira isingo nagiye nsanga ndacyari ngara hapo ndasa gukora ubundi nibari byo ngaho abamo makosa urumva nawe twari kuri telefone muri kwa kundi umuntu ajya kwandika inkuru atakubajije detaye neza niyo mpamvu urumva ngo telefone ngo yari yakuzimanye ngo yabirefe ku nkuru ya paterne niyo birefeyeho yego ariko inkuru ya paterne ntabwo ariyo yuriye abantu baba batandukanye so ni umuntu twatumaranye imyaka twabonye tumaranye imyaka 7 urumva ni nyinshi byinshi mba mbizi nawe byinshi abizi ese fufu ugenda gutabiye umuntu atarambirwa umugabo we donc ukunda umuntu umwe murarane musangire buri kintu cyose ari umuntu umwe apana kuvuga ngo urongera ngo utekereze ariko rero uyu nawe byakunda nyine biba byararangiye bigenda gute ngo umuntu atarambirwa umuntu akenshi iyo ukunda umuntu ahora kubera mushya ikindi uhora wumva umwitezeho ibyiza cyane bivuze ngo buri gihe uhora wumva ko aha ejo harangiye cyangwa umunsi urangiye
atari mwiza cyane nk'ugiye kuza bigatuma uhora witeze ejo hazaza hawe nawe ikindi mu mutima wawe uyu mukunda kenshi uri reflectinga ejo hazaza hawe nawe kuko kenshi uzare nk'iyo wenda nka nimba ivuga umuntu uri muri restaurant atabyumva iyo ukunda umuntu utamimashina tuzabyara abana bangahe tuzaba hehe nzaba ndi muri ibi nabaza bari muri ibi ariko utamukunda umva utekereza none aha gusa nejo ntago hari ari uyu munsi ura okay yanyemereye gusohokera muri G&G Verde Rutsiro nituva yariko bitega gahunda na Shema ibyo ko byagenda kose anise tazadufotora zabihagije basi atwara ifoto nta yindi gahunda dufitanye ariko iyo umukunda byite kuravuga ati wenda mu myaka 10 izaza niho tuzafite anniversaire muri tuzayifetera muri G&G Verde nitugaruka ezana babera wakorana karuriuka Nago sonye je dafite hano nzara kajarde sho kwakora sho gatera mivi yarariteye yarariteye reka dushakireshe mu mushuri ateri bisebyo ari mukobwa nabonye hano nyuma uri guhinga ashobora gutatu mu tumu hapaz ngenzi gukora decoration shema na ateri VIP ibi ntabyo rwose so ni nkuko ngo ko nyine uhora mu expecting aye byiza mu gihe kizaza iyo bakunda nuko hanyuma kwara gukumbuye cyane muri Papa Safa. Cyane turumva tugukumbuye cyane. Yego. Turashaka kubona n'ubundi rukundo twakubona. Video zirimo fofoze karebwa. Ariko ubona ukuntu ibintu abantu bakunda bitangaje. Yego. Ahantu akubura bigenda bite? Ndabizi se. Ako burandaje nsengaruke. Ko hano mafite mamaze by'umweru biri mafite indi minsi mike. Ndahita ngaruka muri Papa Safa aho barambona. Neka ubu noneho nyuma yuko stress zishize chavre manararuhutse pe nararuhutse ha nyine ubundi kumva usko mbere no kuvuga numvaga reba ukuntu amaso mbere aratukuye so nako atangiye kongera gucya nk'abantu nahuraga amaso atukuye ntaruhuka najya kuryama nkumva amahona ariko hano vraiment numva n'umuyaga nyine numva ari n'umwuka mwiza hano ni iwabo w'abantu ubu nako ndimeze nk'umuntu uri mu rugo kuko twabanje guca ahantu Imana yaremye bwa mbere tugera hano Anjye hano rahagize baramwe ngo nihe Imana yaremye bwa mbere baratubeshya Ako rero nahahagaze Aho yaremye bwa mbere ni kwisi Ni sara si kwisi Mbere na mbere Imana yaremye iki harya Shiti yanjye Bible nyihe Dusubire mu ntangiriro Bible nzi cyako rigarukira kuri ya pome niwe wari we ko ngira indambi Ni pome Ni wangaruki Ni pome bari yese Ngiye bambwiye ko ari pome ngo ari imbuto ariko iyo z'imbuto mpita nyine n'imajana urubuto nyine numva rundi hafi ahubwo se inzoka isanzwe ijya amafuruye ku buryo yaba yarariye ko avuga ati ryaho nawe wumva ukuntu ibintu bimera kamuganira inzoka buriya si sinuze sinuze nako si intuze iriya nzoka ahubwo se furuye bariye utekereza ko ari iyi iriya furuye nayo urubuto bariye urubuto umugore inzoka yamubwiye ati shunaho reka twumve ako zibirinje ino nyanesereza uzaye utwana tubiri tukiri dutoya baba nafite imyaka 3 nine gutyo bari gukina ibyabana akenshi uzana ide aba ari umukobwa wabibonye nibyo se uzana ide akenshi aba ari umukobwa oya ahubwo ni umukuru rushaho gusanga kubera yuko iyo bangana sabe imana yararemye yarabanjirema ibintu byo kwisi imiti jaride biki sibyo noneho ire mu muntu nyuma ni nyamaswa zari zirimo ire mu muntu nyuma rero bivuze ngo inzoka niyo yari nkuru kuruta umuntu iramushuka rero nyine yashutse umuki umudamu nimo barinde kugwa ngo iyo ari abana babiri bari gukina umugo n'umukobwa bira byo bango bango gukina ngo iby'abana kandi barabikinaga akidore buretse gatutambamo kumva akenshi uzana yide akenshi kabara agakobwa kavuze reka tubikore gutya tubigenze gutya niko kazana yide nta mbona ko rero iranzoka yashutse umudamu wa mugani ni bo bakakaza ahubwo inzoka ubwo ruto bari nangiye kurwibazaho eh ruto bari nigeze kurubaza mpyisi arambira ati gicoco gusa nuko yasa gusobanurira eh we yarabisobanuye Era sono yuko ntago nabivugira hangaha hari ukuntu yabisobanuye abantu bajya bashaka ikiganiro cyari bisobanuye avuga ko inzoga ngo bashaka kuba barayibeshyeye ariko ko mbona ibaze nayo yisobanuye rero nuko rero hanyuma fofo waje kugirirwa umugisha nkuko nabivuze uribaruka ni umugisha ngira ngo munini cyane gufasha imana kurema kuyifasha kugeza kiremwa cyayo ku isi ni ibintu bihambaye ni ibintu bidasanzwe warabyaye umvise ukuntu kubyara biryoha oya process yo kubyara cyangwa kugira umwana kubyara kujya kubyara kwerera sabera umwana mubi
ntago biryoha oya biraryana ngo igisengo gikubita umuntu ngo yarangiza kumva ngo araryohewe iyi niko bakubwiye kukirabanza ngo kigakubita ngo niyo ngiye bagwaye akabebe mu biganza oya reka ndeke guterwa abantu batwite bwambi ariko nyine ni navuga ngo ahantu biterera ubwoba uri muri nko muri gate hagati winjira ushobora gupfa usohoka ushobora kubaho ubwo ni ibintu bibiri uri hagati y'urupfu n'ubuzima nyine nicyo ntahantu biterera ubwoba harinze ushobora gupfa yes isaha n'isa cyangwa se ukabaho cyangwa guteye ubwoba watekerezaga se ko ushobora gupfa narabitekerezaga ko uri mu busanzwe nagiye gukeso cy'amaraso make dansaga nyine guhora nige nyine mfite regime kugira ngo maintaining amaraso menshi ubwo navuga ati nshobora kuzajya kubyara nkabura amaraso ikiri kintu natekerezaga nuko ubura umwuka kongera umwuka muke mu buzima busanzwe nka nshobora kuzabura umwuka nkabyara kuri bonbonne cyangwa asanga wenda zarangiye impungenge ntabwo buzibura zibaye nyinshi none nabyo n'umugene numvaga story nyinshi z'abantu babyaye bapfuye babyara ibyo byose mfite ubwoba pe ariko Imana yarahabaye mwibarutse iki umukobwa usa na papa cyangwa usa na noel si wazaje ukamusura wazaje ukamusura nzaza nimuvana umunsi ntabwo ndi bumukwereke kubera iki oya reka nguhe amafaranga ushaka umutwereke oya ndanze kubera iki arasindiriye uretse nibyo ntabwo nabiteganyije ko urumva ni decisions zifatwa n'ababyeyi bo ntaza gukora ishyaka umwana utara postinga Sembarata. Eh? Nakuri state ntawe mbone? Oya. Eh. Byumwe hariko nyuma yuko byaye watubwiye ko ari akantu umuntu agira ka iriya stress ibaho. Hari n'undi mudamu witwa Christelle ukora kuri RTV twaraganiriye nayo nyuma yo kubyara mbimubazaho. Imerite iyo nakantu kameze nka depression, ni depression umuntu agira nyuma yo kubyara. Nyine tangiye kureba ka bebe gufata izo nshingano. Nawe ukaba ukiva muri bya bihe imbaraga zibari nke harababa barabazwe mbese babiri ari ibihe bikomeye cyane kuri we byagenze gute noera ntabwo byari byoroshye kuko kuva ukibyara ubundi kugeza nko mu mezi nka 3 uburaro uhagaze arukunanda rwari cyo munda ukarara usembagiza kuma nka wenda n'utaguhaganye nabwo akomeza karira ukaba ugifite no kuvuga ngo nturabona imbaraga nko bavugaga ari igihe utarakomera neza n'umugongo ucyoroshye byose urwana nabyo kandi ugomba no guhagara nyine nk'umugore w'umunyembaraga nanone ibyo byose rero biragenda bikikusanya nabyo bitotsi by'imyaka nk'ibiri ubumaranye cyane ko ari n'igihe umuntu atwita akajya abura uko aryama nabwo ntusinzira ugasanga uri kurya nk'ubusinzira nko mu mezi nk'inga hashize ibyo byose rero ufite akantu kameze nka depression pe ubuze kashiriye hano maze desemene ubu katangiye ntuhamaze umunsi umwe uri kuvuga ngo wagiye mamaza amasaha umunsi nzi se tukiri mu munsi nyine kuko ushobora no kugira gutyo ukaba waharara biba bishoboka nahamagara umugabo nabyemera ngenda harara nta mikino ngira kuze mu nzu nabonye ari nini ngiye naharara urananga nk'uko igihe uhamaze nyine mbere tuganambwiye ko wari fresh nzi kumva nyine ari heza pe washino kwa uploading ibiganiro nka bingaye mu kanya gatuhamaze sibyo urumva njye nina mbampamaze desemene nkaba ngiye kurenzaho n'indi minsi ukumva ukuntu naruhutse naruhutse pe nararyamye numva nanjye ubwanjye nyine ndaruhutse mbere amaso njye yaratukuye nahoraga mbyimbye amaso ariko ngo urabona ko nyine wa mwana kimwe cyahindutse ariko iyo mbona mbere yuko nzi ubutubura ko mfite ikibazo gikomeye none se iyo depression ako kantu iyo depression igenda ite kuko buri abantu baba batandukanye hari umuntu wakira situation vuba hari n'uwo bitinda by'umwereko kuba waje aha ngaha irutsiro bivuze ngo nuko byageze igihe uvuga utari ko wasohoka muri Kigali nkagerageza hirya gatoya nkareba uko bimeze wiyizira mu gice cy'imisozi wagiye ku Kivu ntago ubu ngo nyine cyangwa kujyayo barantwara kujyayo hano bafite imodoka yabo ariko niyo bishatse nshobora kujyana n'iyange biterwa n'icyo nahisemo urumva ari nk'igihe mbe ndavuga ngo wenda ndashaka nko kugerayo nkajyayo nkareba ngo njya nkagaruka ariko ngiye kuba ndi muri ino klima ndi hano hantu hatuje gutya mu mutwe wanjye itatu ari hararuhuka nkumva ko hari ikintu nyine gihindutseho hari icyo umuntu akora se kugira ngo igende kuko ushobora gusanga none aha hari umudamu uri mu bihe nk'ibyo wari urimo mu gihe gito gishize ubu ngubu nawe akaba yibaza ati nakora iki kugira ngo nanjye nongere ntekane
wenda nawe rano umukire yagiye hari ahantu agiye kuruhuka ahantu aziko kujya kuruhuka ari iby'abakire oya hano ni ibinza ari 60 abyumba ari inzi yose ibazo muri nk'abadamu nkabangaye n'urugero sebyo cyangwa ndugo gafata room yawe urumva 30 ni gifasha inzu yose no ibazufasha room yawe wenyine urumva ni make ya pe ni mafaranga make kuko ahantu amara desemene ntago ari ahantu ava ngo hahenze ntago nubwo nahamara ni mistatu ari umuvuga ati wakabyara we veni biragegeza ku gihumbi ibyo ni ibiro veni fagatisha kwicara kigali n'igibirayi sibyo cyambere n'ubuzima bwiza pe ndakubwiza ukuri kuko nkanye nyimara kubyara papa w'umwana wange rebye stress n'ibikindi buzima nagiye nyamwe nyuma yo kubyara kuko ari nk'igihe nk'umwana akazwize ko mbo umwana gato abona ukuntu ayo umutwe arambwa ngo ukeneye ku refreshing nari nsigaye ntereka nk'agacupa ahantu gutya ukambaza ugashyize hagati ryari biki nimpumva sindi no kwiba amazana ndapfuye ndapfuye neza neza nitsige nyagirwa ku rwego rukabije arambwira ati arambaza se bumva n'iki kintu cyagufasha ndambwira rize gura n'umuntu waje muri therapy yo kugira ama stress nawe ndamarambaza yitwa gute ndambwira yitwa Jean Giverde arambwira ngo ubibare neza turebe ko mu ikofi hari ikirimo yes turabibara dusanga pe narwo nzi ibiciro byawe cyo gihe Wewe wahisemo kuri mapu y'u Rwanda uravuga uti urahumiriza uti ngiye guhitamo. Urumva nago numva ko haba hahindutse kugira ngo amara desemene. Ndavuga none rikareka mfata umwanya nzi. Ndaza ndakeka Clarisse wambonye wa mukobwa wanjye ufashe umwana nawe arimo hano inyuma afite room ye na Claude bahoranye nawe umushoferi wanjye nawe arahari. Ni nko kuza ari nka famiye yose niko navuga. Urumva rero nagwa amaryo cyose n'abantu bose uvuga ngo warahenze. Urumva rona refreshinze pe. Hari umuntu rero uvuga ati ngiyewe nakora iki? None ugasanga yibereye mu buzima bworoheje. Yego hano umuntu uri mu buzima bworoheje birashoboka ko waharara. Birashoboka ko warahukira, birashoboka ko wowe n'umugabo wawe uri ibyo bihe bibaho mu muryango. Uvuga ngo ariko wagirutsiro ahantu runaka tujye ahantu abandi bantu batarajye. Tujye kuruhuka mu mutwe, tujye gushaka uburyo none twongera gutekereza, tubwira n'amakosa, tubwira n'ibyiza, tubwira n'ibyo tugomba guhindura. Gutyo ukaza nk'ahantu ariko uwo muntu nawe akaba afite akaga depression atazi ukuntu yabigenza kugira ngo ugashire wamugira ihe nama ushingiye ku byo wowe wakoresha wowe waje kuruhuka ariko undi nyine buri muntu afite ukuntu wiyumva ku giti cyawe wamugira ihe nama urumva nkurikije ko buri wese agira ikintu kimara stress hari ushobora kumva muzike wenda kumva birahagije hari ushobora wenda kumva ko ari mu bantu benshi akumva birahagije hari n'ushobora kumva ko akeneye gutuza ngiye ngo umuntu nafasha n'umuntu umeze nkanjye ukeneye gutuza ni umuntu abwira ngo aze hano kuri Jean Giverde afate dum aruhuke yego ibyo gusa doko kwicara ukaruhuka shabakire babaho neza ibaze kwicara gusa wikwirinda gutekereza wemera amazi ashaka kugafuka agenda mu misozi ukareba ukabwira umushoferi uti umva ati modoka tugiye he wowe tugende nkagera ku kivuti ngaho parika ukareba ako natekereza ari imana uremye bwa mbere tekereza n'ahantu imana yaremye ukareba akubwira ati tugende ahantu bari gusoroma icyayi wakibonye icyero kigira amafoto meza uzuza amafoto mfite kandi mukanya mumbwira ngo ukihagira ngo abonaga ari uburiri abazungira misozi ko bayishashe ngo oya narabibaga kurenga mbona nyine nkabona ni nk'ahantu ntabwo nabibonaga bona ari ahantu bakoze design ariko nyine afite amafoto meza pe nafata udufoto reba nzadupostinga ngo zatubone okay hanyuma fofo twamusanze hano irutsiro muri Kayove by'umwihariko muri uru rugo narwita urugo kubera yuko bitandukanye no kwakunda ahantu haba hubatse ubona ari ibintu byubatse ukuntu ni urugo ujyamo ukaharuhukira niho twamusanze mu kazi turimo hano hanyuma tugirana ikiganiro turi kuganira kuri sinema turi kuganira ku buzima bwe busanzwe nyuma yo kwibaruka nyuma yo gushinga urugo ni ubwa mbere ngiye nkubonye mu itangazamakuru natekerezaga yuko umugabo mwashakanye yakubujije kugaruka muri filime ntabwo ariko byagenze oya nago yambujije kuko nyine yubaha ibyo nkora nkora nyine yubaha ibyo akora ikindi ariko twamenyanye ahari twamenyanye n'urakiriye muri filime ya mbere ariko atabizi ko ari njye muhakanya ko ari njye urumva ni yari iyihe yitwaga Virunga School nibyo ubwo naragiye muri Seburikoko abireba njya muri Pasava abireba urumva byari bigoranye ko yambuza
yaza kuba nta kindi kibazo afite. Gushakana n'umustari rero ntago biba byoroshye. Uko byagenda kose ntago biba byoroshye. Kubera yuko we ushaka gusanga adakunda kamera ariko we kamera ni ubuzima ntigukaburira yatumyuza hano. Nta kimubangamira mu buzima bwawe mu itangazamakuru no muri sinema muri rusange. Oya, we nta kintu kimubangamye, nta kintu bimubangamiyeho. Cyane ko nange ubwo ndebe cyabangama n'urugero nk'abagukuramo iki ndagikuramo ariko kuri we nta kintu mitwaye pe hari ubwo nchingiye nko kuba muri filime wagiye ukina mu nyinshi papa zava yakwandikiye yakora uko ashoboye ku buryo imiterere ya fofa ikinisha ku buryo fofa bari umukobwa muri karitsi ukurura abagabo cyangwa se ukora akantu nyine gatuma abagabo uraze ukuzo wagiye ukinya zose ntasubiramo we nta kintu bijye bimubangamiramo we nta kintu bimubangamiraho kwako habanje kwizerana kurushyiraho kuba kurugo gwo urumva nta kintu ushobora kumutwara nize challenges fofa yagize mu rugo umukobwa twabonaga muri sinema gusa ntakindi kintu ngewe nkuzemo urumva nange kandi abantu bazi uko abastari babari abantu batazi tazi kubaka ibirara nge mu mugeni ashatsemo ni igihe muri industry hari harimo gusenyuka ku rugo runaka bitumara abantu bishye mutwe ko ntazabasha kumara amezi abiri wenda sinzi niba nzana yarenza nkana kumeza kandi abiri yararenze humura yararenze nibura umwaka ugiye kuzuza icyo gihe cyari igihe gikomeye ko abantu bose bamucaga ingiye kamugatira mu kugushatse relationship iri previous indi wabonye yajya bagenzi babo ntubona ukuntu bigenda bakamuca intege bakambwira byinshi bitandukanye ariko ukavuga ati none ni mu myaka iringa itumanye hari icyizere twaremanyemo ari ibyo mwitezeho kandi mbona ko bifite aho byerekeza reka mwizere ngize amahirwe mbona y'amezi bavugaga ararenze ndacyategereje none se fofo baheraga ku cy'ubundi baguca intege cyangwa bamuca intege bati ntago bizaramba tuguhaye amezi abiri na ketchup ejo twaraganira avuga ati ariko mwebwe mwavugaga ko rutazaramba harya ubu bimeze bite ketchup wenda baheraga ku bintu akina kuko yakinaga ari umuntu nyine urcyaye udaye kunda amafaranga bikundira abagabo batandukanye ngiye bigenderaga kuri la case ya Aline ari niyo muri ego niyo case bagenderaga kuvuga ngo ntago nyine ngo ntago twubaka bati biju yarasenye urabona na fofo washinze urugo buse we ruzaramba none se wa wundi se none se harya niyo ntambarambira umuntu abanza kurwana usibye ko nkanjye nda inshuti zanye na family yanjye wende ibinzi ariko inshuti ze ntago ziba zinzi ntago ziba zinzi nyine verso yanjye ndavuga ngo iriya yeri niko navuga bazi ya verso bona kuri screen bakumva ko niba wenda nkina intwaraga w'abandi ari nabwo buzima busanzwe mbamo niba wenda nkina gutyo ibyo bintu babatubaramo iyo niyo challenge yambe nagize gushakira muri icyo gihe amaze iminsi bitagenze neza ibindi muri seburi koko uherukamo ugikundana na ntuze na kibonke harya ni kibonke ninde Kadogo aba expired kera ehe yaje kugenda bantera ninda ehe ariko ibintu umukina ibazo cyo nyabaguteye inda ntibayigutera ntibikunde ako byanze bite asharye byanga shafa foka byarawe eh kuba mu buzima musanzwe bikanga eh bibaho nigeze uravuze ngo nyine eh oya ndavuga ngo bakayigutera nyine mu buzima busanzwe eh ibyo bishobora cyane ibintu bibaho ariko kuko ubuzi ko nyari akazi n'ubundi usipoza ko nubwo utari gukira ariko byari kugenda kuko nta kintu cy'Imana itashyize byose ni igendo nyine ry'Imana utekereza ubuzima iki ngicyo kiri serious kuko njya nkivugaho kenshi mu biganiro utekereza ubuzima bw'umudamu washinze urugo agategereza urubyaro akarubura cyangwa akaba gitegereje uyu munsi amaze igihe kirenga imyaka icumi ehe umuntu w'umutekereje rero nange mba numva bisa nk'ibindenze ariko haba hari icyizere abari icyizere kuko buriya ntago bavuga ngo keretse habayeho ari ukuntu ubundi buriya nimba ari cyambere kigorana kuri bari abadamu ikintu cya mbere kigorana ni igihe ugiye kwivuza akakubwira ngo nta kibazo ufite nibyo bintu bibi ugategereza imyaka myinshi bakubwira ngo nta kibazo ufite imyaka icumi bati turabona nta kibazo rwose ufite wabyara ariko kubwira ngo ntago bizashoboka icyo gihe urabyakira bikiri kare bikava mu nzira mboneraho sabe no kunenga umuntu buriya nta guhemuka kubi nabonye muri no kigali kubaho nk'uko ubeshya hano ni Rutsiro ikigali bwo nge ikiganiro kirasohoka ndi ikigali kirasohoka kuri wanyu nashyamanye muri no Rwanda kibabaza nko kubeshya umudamu uri gushakisha urubyaro
gukoresha imiti uzabona urubyaro ubizi neza kuri kumubeshya ukaryaye ubu uri umugome pe sinkubeshye ubuhemutse ubuhemutse ni ikintu gikora ku maranga mutima ku buryo buri deep ariko abakiri icyizere ko bavuga ko na nyuma y'izere Imana ikora na nyuma y'izere irakora yego abazi inkuru ya Sara muri Bible muzi ibyo Imana yamukoreye kandi ziriya nkuru twagiye twumva hari nibindi bihamya dufite kwisi hari n'iziri mu banyarwanda bahaye n'iziri mu banyarwanda bagiye babyara nyuma y'igihe kinini nta mpamvu yuko nawe ucika intege nyagasana zakomeza gukomeze uriya kuba mu kigeragezo nta muntu utagira ikigeragezo ahubwo uburyo ukibayemo ni nyagasana ukikurindiramo ni uguhimbaraga fofo bajya bavuga mu mugabo araryoha yarakuryoheye Fofo araryohewe. Umugabo araryoha. Kadamaze mbyanarize neza. Umugabo araryoha fofo. Umugabo araryoha. Umugabo araryoha. Cyangwa urimo urashaka kwibutsa nka umuntu arya umuneke agashaka kwibuka ukuntu umuneke wari umeze cyangwa ukarara nk'ahantu wagera ikigari ukajya kumengera ku mineke ko kuza ukajya wishyiramo mu mutwe ko urikiraye hano muri G&G ukishyiramo nyine ko ari huryame niyo mpamvu ntanze story y'umuneke nuko imineke yagiye maze kurya imineke eh waruvuze imineke irankanga eh wowe utekereje umuneke umwe eh wowe wavuze iseri je na oh seri ariko uyu mudamu wakabyaranwe n'umukinnyi wa filime yemvuze umuneke witekereze iseri eh wowe wavuze umuneke umwe je rengo vuze nti arikuntu ry'umuneke yose umuneke urya uri wonyine uvuye ku iseri eh ntabwo nari mbizi be wumvaga ari umuneke umwe ngufashe oye oya fofo je navuze umuneke umugabo araryoha iyo statement ntabwo nyumva neza gusa icyo nzi cyo urugo ni rwiza eh oya ngenda vuga umugabo ubwe umugabo ubwe si uko ko umugabo araryoha ndaza gushaka nk'ibirayi mutekemo numve mese muhindi ya magi umugabo araryoha araryoha te rero ubundi bavuze ngo araryoha hari ibintu tuvuga tukabivugira mu kigali mu kigali sibyo ubundi umugabo araryoha te umuntu ugufasha gutanga ubuzima hamwe n'Imana nk'uko umwana aryoha bijya gusa nuko umugabo aryoha ariko umwana aryoha kurushaho urumva wasubirayo nta mahwa humuritse gato ibintu by'amahwa humuritse bivuga umwana atangiye gukura atangiye guhamagara ngo mama nibwo utangiye kwibagira ukuntu ibise bimera gahita ubyara bakubwira bati rero akeneye uwo bakina iyi ngubu umwana umwe ngubu afite irungu kagira umwana imyaka ibiri afite irungu kubimenya gute isaba yabibabwiye we ngiye rero njya mbona abantu babwira abantu ngo bakurikize ngo nyine akazi atizabukuru kakana gafite irungu ubusanzwe asigara ngenyine ntabwo ugibumva ngo yangu urumva ngo mfite babiri ngo umwe afite itandatu ariko nashakaga ngo umuntu we ngo umwe ngo tuzasigarana ngo ndera ngo tuzasigarana ngo ndera gi ntege ko umwana agira 18 gatagenda babipima gute Nje birandi shabyabije. Umwana araryo hani ndabyemeye. Aryo hakurusha umugabo se? Tuvugishije ukuri. Yego. Ah. Ha kuzirikane ko umwana azagusiga ariko umugabo. Umugabo ntazagusiga. Imirere na mirere. Hoye nese ko umwana atse umwana arantsekera nkumva binkoze ku mutima. Umugabo yagusekera bikagukoraho ku bibi. Hoye umugabo araseka nkumva yiri story duteye ariko umwana arantsekera nta hantu bivuye na hamwe. Oya. Sha umugabo aryo hakurusha umwana. Yego. Ni kuri kw'Imana. Ubone bamwe bwavuye hehe kuri yenzi ubwo bamwe bwavuye citarya tuye he Kakiru Kakiru yego hehe ndaza kumushaka eh turi kumwe na fofo wo muri Papa Sava abantu bamukumbuye ababwiye yuko akiva hano kuri G&G Verde irutsiro ariko ntafi ikibuye neza ushobora kuba wiriwe ikibuye uvuga utari ko wajya mu bice byegereye abantu bukera rugendo mu Rwanda ni business imwe muzikomeye niba tari ya mbere muri iki gihugu turimo ni nayo mpamvu ndi kubivuga ushobora kuburi ikibuye ukavuga uti wajya gusura Gishwati hanyuma warasura Gishwati amasaha yakura amasaha yakura imbe yose wumva irava muri Gishwati ni imisozi byegeranye amasaha yakura ukavuga uti ndasubira Rubavu ndajya ikibuye ndajya nubwo areba kuri online uhita ubakwereka hano cyiza cyahano bira nge ari ikintu nkunda ari karite nkunda ku hantu cyangwa ahantu ho gutura hanyuma mfite plan B y'inzira hano ushobora guca kibuye ugakomeza bahitaga Gitarama kera ugakomeza Kigali cyangwa ugaca hano Pfunda ukomeza na Musanze ukamanuka urumva ni inzira ebyiri kandi imihanda ngo yapfuye ajye Kigali amanuka nge ntabwo mbizi kuri map ubumanuka
Kuri mapu. Kuikarita umanuka. Kuikarita umanuka gute se harantu gera ukazamuka. Cyorongise se umanuka ntubyibitse ko. Ariko hanyuma uturuka mu gakenye uzamuka. Nyine yuzu buzamuka. Iyo uva gakenye. Iyo uva gakenye harantu uzamuka ujya za rurindo. Ngahanyire. Urazukuzuguze zukuzamuka. Nukumanuka. Nukumanuka ya kuri mapu buri kumanuka. Nuko nko kuva hano ugiye Kigali. Nukuzamuka ariko uce kibimanutse na uzamuka. Oi bumzamutse ubumanutse none Kigali n'umujyaruguru cyawo dore umujyaruguru ni hano Kigali ni hano sabe uri murantsinda tugana mu murasirazuba yinaje gukira depression ari murayongera ako zabambugane iyo ntaza kubizira turuganira na fofo rero ku bantu bamukurikira muri filime Papa Sava cyangwa se Seburikoko bidatinze atwijeje ko tuzongera kumubona aho ni ryari ufite abafana kandi bakeneye kubimenya. Fofo tuzongera kumubona ryari? Nkuko nabikubwiye hano kuri GNG Verde mafite iminsi nayo mafite iminsi mike. Ubu nifuza ukwezi ariko ntabwo byankundiye. Ukwezi fofo? So ndava hano mpita nongera mu kazi. Ubuzima ko bwabaye bwiza se. Ariko wari we wataha. Eh? Wari we wataha. Ari ngewe neze ko ndi butaye kandi ari ngewe niko utasabye rushya eh tuzongera kukubona ryari niho warugeze dusobanurira ku kwezi kuje turi mu kwa 10 mu kwa 9 ya mu kwa 10 ndagaruka vuba cyane mu kwa 10 tuzongera kukubona yego nzagaruka ukumbuye iki muri Papa Sava ukumbuye nde nkumbuye vibe yabo nyine iyo turi kumwe twese mama ari byiza biranshimisha ukumbuye nde rero specifically Papa Sava. Ukumbuye Papa Sava? Nkumbuye timu ya Papa Sava. Nyine ukumbuye nde ndavuga babantu nyine uvuga uti nkumbuye runaka nkumbuye runaka nkumbuye madadeli. Eh? Nkumbuye piga nzenze. Aha. Yego. Hanyuma? Niwe nkumbuye. Hanyuma? Niwe nyine nkumbuye ngo. Yitwa piga nzenze n'umukinyi umwe mudugira. Ntabwo ukumbuye Papa Sava. Papa Sava? Eh. Naye ndamukumbuye ko ari muri timu ya Papa Sava. Nawe ukumbuye Madedeli. Ushobora gusanga duhorana. Uzi ko twavuganye ko next time ariwe nzazana hano. Urumva rero turavugana cyane. Kandi sha Madedeli amaze kuba umukire. Afite company ikora amapave. Ikora nka gutya nyine urabona kuva hano kuri ntuze. Kuva hano kuri hano ku murenge kugera hano harimo metero nk'icumi zitarimo kaburimbo. Madedeli hano yabashyiriramo kaburimbo. Abuze kubibabwira. Hari metero 10 zitagera kaburimbo itagera neza ku gipangu. Ariko kaburimbo ni hano gutyo ni mu ntambwe nyine izo metero 10 Madedeli ahita zigushyiramo kaburimbo. Eh nanone. Hano haza abantu batikora metero 10 zose baguheka bakakwinjiza mu nda. Ntabwo gitega abamotari Kigali nako ntabwo kera bategaga abamotari Kigali. Nange kugusubiza ku isuka. Ntabwo bategaga abamotari Kigali. Wahita kubwira ngo nizere ko nta muhanda agita kurimo. Oya, ahubwo mwaragendaga wagera atera ntago marenga. Ambwira uti ni hari imbere mota. Ntago ari atumva ati nge se nyenge mu mbere bita. Na hano rero ushobora kwaza uvuga uti ukumva nka fofo yaravuze ataho hantu kaburimbira hagera. Yagera agahita avuga ngo ni hari wareba muri metero nka 7. Tavuga ati nge se nshobora kujya mu mihanda y'igita. Ahantu wasimbuka. Hano baraguheka. Hano baraguheka. Nohera tugana ku musozo. Niki kiri ku mutima wawe? Niki wumva nawe wabwira abantu bawe, abantu bagukunda, abantu bagushyigikiye mu bukwe, muri sinema kugeza uyu munsi? Ufite ku mutima wawe? Icya mbere ni ukubanza nkabashimira. Mm. Nava ngo kuba nkiri hano, kuba nkivuga, kuba nkikora buri kimwe cyose, kuba hari. Abantu nibura bankurikira bakavuga ati bakavuga bati turamukurikirana tumusupporting mu buryo bumwe cyangwa ubundi bareba Papa Sava babaye Seburikoko bari support kuri njye cyambere no kubashimira ndabashimira cyane mwarakoze ndabashimira bive ku mutima niko nabivuga bumaze kuruhuka ko ubu navuga ubu uradunduka uri wumva dundika ariko numwe narerutse kumva bemereye nka Denise neza ukumva uradundika neza eh nababwira ko mu minsi iri imbere ndashaka ndi gutegura content ari nayo aninza akorera hano muri GNG Verde ndi kwitegura ari hari ikintu mbayishe nzaba cyo guturuka hano ubwo ni cano ya cano bizaje gukora cano ketchup afite cano Madedeli afite cano ngero nzankorera hano Mama Sava afite cano hari cyo ndende afite cano tuzi ngo zinyo sigaye Mama Nika afite cano ni bose Nyamba afite cano ariko ndi gutegura Aisha afite cano nuzanye gukorera
ngaho tubwire kuri content yawe nanguceye mwiza gusanya ngo mbanze unzimuze wa nyine tubwire kuri content yawe uteganya kuzakora filme yawe uteganya kuzakora nzakora ni filme nubundi filme ariko tuzakinira hano muri Rutsiro specifically tuzakoresha hano muri GMG Verde no tuzakoresha dushyiremo nanahandi wagiye uhabona ibyiza nyaburanga bya hano ko Rutsiro namwe hano beza pe hari ibyayi nayo bazahano Shadibu hageze ubwo bamwambika amabwiriza yaje kubatwishyira ariko hano ni heza muri Rutsiro problem urumva rero nasanze mpakore content byamfasha ikindi ko kuri internet yawe yihuta ku buryo bukabije ariko ni hano ntago ari muri buri rugo tutaza gutwikira Rutsiro tukanakabye ni hano nyine twayisanze reka nze nsubire ndebe niba itashizemo cyangwa yashizemo gusa ndiye password ntago byakunda bizamfasha kubona ka uploadinga ibiganiro byanjye ku uploadinga filime zanjye nzazana inkuru content hano so babitegereze n'ibindi byinshi biracyaza ndabakunda akenshi iyo umudamu ashinze urugo imitekerereze mu kazi yabagamo irahinduka hari kwa kundi gukora filime cyangwa se uyu ukina filime ukavuga uti noneho nimara gushinga urugo nimbyara namaze gusubira ku murongo nza kora filime yanjye cyangwa se nzakora shene njye nkora ibiganiro njye nigisha abadamu uko umuntu wenda ava muri iyo depression nkuko wenda wowe wabigenje ukaza hano utuntu nk'utwo ngutwo nawe se dutegereze filime yawe bwite dutegereze ibintu nk'ibya ketchup dutegereze ikindi kintu kidasanzwe kuri Noela ahanini nzibanda ku bukerarugendo ubona ngo ni ubukerarugendo bushingiye muri kano gace impamvu mpisemo gushingiye kuri kano gace nuko hano nzaba mpaba nko mu rugo cyangwa umugabo avuka hano we ahantu ngo avuka hafi ariko ntavoma hafi avuka hafi ni sawa buriya kubera yo kuvuka kuri Zeti Famille avuka kuri Rompo cyangwa kuri Galaxy merci nanjye bampaye amazi aya ndayishyura urayanyishyurira ngo bayashyira kuri fagitire yanjye nanjye uri umushyitsi wanjye wanseye wo mu rugo donc uransengereye gusa ariko nakugize urakoze cyane unsengera amazi nyamara akomba ntagize harakabazo ntakubaje ngaho banza uvuga iby'umugabo wawe ahantu avuka no kujya gukora content urumva bambaje ngo avukano kubera ukuntu nyine wahakunze njyewe ubundi menyereye ko hano King James afite business kugira ngo uvuke none hari ibintu birenze King James afite nawe business imeze nka gutya abantu hano bagenda bakaruhukira hameze neza cyane nkeka ko we na Shadibu icyo gihe bari baje muri ibi bice mu buryo bwa business nawe nkuko nawe ushaka gusanga uri hano hari ukuntu umuntu aba ari ahantu akavuga atari ko buriya yokeje iki ni iki uyu muntu yokeje koko ni iyo content sabe nta kindi kintu kiri ni iyo content usanga waje kwigurira ubutaka hano ku Kivu karimo kutoresha ibintu bya content ndashaka gushaka umugabo ufite ubwato natanze nanjye nkubuka ku Kivu n'ibindi bikora nuko hanyuma se umuntu ukeneye kuza nka hano yabigenza ate uramuha Instagram yawe uramuha nimero yanjye yohereza amafaranga kuri mobile money namuha nimero za hano nta kibazo kuko mu minsi imbere ngo nzamba mpari kenshi ariko urumva niba nzamakorera hafi umunsi ku munsi niho nzajya mba nzamamare nk'igihe gutyo mpakorera so namuha nimero nayifashe no mu mutwe reka kuko sinavuga ko ntwite natwariye ibiryo bya hano ari byo byanyu natwariye watwariye igitoki ibaze ko nabyaye babingemuriye bikava hano Rutsiro bakabinzanira kwa muganga Faisal noneho natwite umugabo yazaga hano gushaka ibiryo watwite urumva icyo gihe yazaga kuri bill ariko nabyaye barabizirikanye nk'umukiriya wabo babinzanira Faisal ariko reka tuvugishe ngaho tanga nimero kugira ngo ntaza kukujijisha nimero yabo 0 7 4 7 5 3 8 0 shawe urebye neza utaza gutanga nimero y'umukozi wawe ya Kararisa ko kugasanga iyo umuntu yangire neza sabe ntabwo ugenda zirikana warebye nimero ya nyayo sibyo noneho numva icyo kintu cyo gutwariza igitoki kirutsiro ubujya ako kantu kakujemo ntabwo nimero narayibagiye hari utuntu ntekereza ko abantu babiko ntabwo nabyibagirwa ko byanguze ku mutima nimero ni kunge muri for free 0 7 8 7 5 3 8 0 ok ibi bintu mugira abadamu
ngo jyewe ngo numvaga nkeneye amadolari ngo nkeneye pome y'umutuku gusa ngiye nashaka ku gitoki giturutse Rutsiro ngo hari ukuntu ngo bagera gute na gute ngo nkumbuye ukuntu ngo Rutsiro hahumura birakora ibintu birakora uko umuntu arwara ari yarinze gutwara ijambo muri Simba ndabyibuka njyayo mu gihe bakiri ku parking bari kubara ni kubitasi ndicara urafentinga kubera nabwo nafentinze nyine ngo ntakazo ariko nyine munda narabangamiwe biba ngo kuricara hasi nkitaye ku muntu wande baganiye mbira umuntu apakinga ndambwa banze umpereze kamwe mbanze nkarije wamaze gupima amagara banze mbikire muganga yanyandikiye kamwe nkariye twagiye kubarisha rwose meze neza nta kibazo hanyuma se iyo gitoki cya hano byagendaga gusa semwe se mitenge nyine gitoki cya hano bashakaga umuntu ushikigari nkuko naza gufata no kuri airport akabyereka twumve sabe nuko tatwita ngo byumve trust me wabyo nuko tatwita ngo byumve eh uzabaze manuzi mu makimanuzi nuko mu makimuka sorry nako mu manuzi uri kumva baze na hari imodoka za gufata abantu kuri airport baje kuruhukira muri zinonje niyo barahamagaraga bakabizana kikanyeze kitakonje ako wambwira iki iyo utwite ujyanye urabitekereza ntabwo ubitekereza ni byanya byose sabe ubuhamya bwanje uze kubaza Clarisse ni umuntu ubizi neza nabyeye byambere surprise nazibagirwa bakinzanye no for free ntabwo nize mbyishyura nk'umukiriya avuga ati twara kuzirikanye wabyaye congratulations banzanira box irimo icya gitoki nakubwiye ariko abagore ngo umuntu akunda gitoki ngo hari ukuntu ngo gituma ngo bigira njye mbere sinanakiryaga ariko weze ko wari umeze neza hari umuntu ugikora ngo ni inyoroshya kiniki hafi weze ko wari usanzwe nyine wa mugani w'abasamusore hari ukuntu utegereje umusamusore avuga se simunyibutsa hari ukuntu umuntu aba asanzwe nyine yorohewe mu buzima bwe nyine nta kibazo ibyo ni bibe ngombwa hari kurangira utitira rwose nuko iyo biba ngombwa ko urongorwa n'umuntu wo muri sinema yari kuba nde umuntu wo muri sinema iyo biba ngombwa umuntu wo muri sinema tukumva nta bantu benshi nzima uwa papa basaba papa savura bibaye papa savana wese oya nawe ni umukandida w'umura ni umukandida ariko ntabwo ndishobora ko azashaka buse ndishobora ngo yake Gweke undisho Nago undisho Eh kandi papa savana yagiye mu basaza mu bukwe bwawe Eh kunibyo Ngo yego nibyo Eh akuye papa savana abantu baba bamumereye nayo gashaka umugore Eh baramuzi gushaka umugore Kurahe ndabyibaza Kandi nyima mbona akiri muto Nabo eh mbona akiri muto Cyamwihutisha Ubona akiri anda age umujyana mwese ubundi papa savona yarongora papa sava ntabwo nabimenya hakose simbona ariko ubwo muri papa sava afite mama sava no mu buzima busanzwe birashoboka yarongora hakose wa mugani sibishoboka papa sava kandi bizarangira arongoye mama sava kandi hari ikiganiro twakoranye nge nawe na papa sava eh ndakibuka uramubwira uti papa sava Wandongoye ni yankoze biramunanira si sinateye ivakanga impeta eh biramunanira nuko fofo ni umukinnyi ukomeye muri papa sava nibyo twari duteyeho urwenya byumwe ariko tukaba twamusanze hano aho yaje kuruhukira yababwiye suko ababwira gusa na hano heza vrema abantu bajye batemberera Rutsiro mugakenera hano ho kuruhukira mujye muza ahantu nk'ahangaha byuza uruhuke nimuza muri abantu nka batanu cyangwa icumi muze mufata inzimwe kwa kunda abantu bazabaga nzi neza ko ibintu abatipe b'ikigali babigira mukagenda mukajya ahantu mukajya gukora house party hano birashoboka zibishoboka ra house party mukaza mugafata inzu buri muntu afite douche ye buri muntu afite lumye bafite room ye salon nziza televiziyo internet umukozi ubatekera buri kintu cyose mufite umuzamu mufite buri kintu cyose sibyo hari igikoni hari ibintu byose kuburyo na fofo kuba yaje ahangaha akosha yibaze hari ikintu natekereza nkibaze ko ibi bintu byamera bite koko fufu aramutse arongowe na papa sava ibintu byamera bite kiriya gihe nanjye narabitekereza nkavuga ariko ibaze ari papa sava mwazanye hano kwa kunda bakina avuga ngo mbo uravuze ngo wazaprodinga ibiganiro kabiri nicyo ushatse kuvuga ibaze none yaba ari ikiganiro cyane umugabo we nuko atawe muri showbiz nyine ni umuntu ushakira amafaranga ntabwo muri showbiz umugabo wawe nyine ibaze yaba ari papa sava ubu hano nakabaye impavanye ibiganiro bibiri ni kibazo papa sava nkamubaza ni kurongora bimera eh nako narotaga fofo reka dusoze nkubaza akabazo kamwe niki
wigiye mu rugo ni rihe somo wakuye mu rugo mu gihe urumazemo isomo amasomo ni menshi kandi ndakiga ariko isomo navuga ngo riruta yandi ndavuga mu makeya cyambere ni ukutumva ko ugomba kubaka nkuko kanaka yubatse ikindi kiruta ibindi ni ugusenga gusengera urugo rwawe birafasha waba ubona bigenda neza cyangwa bitanagenda neza still ugomba gusenga yego gusengera urugo kandi ngo satani yange ngo oya no kuzikunda ngo arazanga azikunda yabunyaje abashishikariza kugumana yego eh ariko yahita yohereza nka yanzoka yo muri Edeni ahubwo atariko uru rubuto washo nakumva ukuntu bigenda yatoreza nka shema Agatoreza nka shema shema kaza kugira ati fofo shema ruzancuke ndakwiyamye ati kuvuga ati fofo kubona fofo eh tukoko nakuntu cya satani ntago gikundi ngo rwa satani ariko sinzi niyo mpamvu fofo abwiye ati mujye musengera ingo mugirane ubumwe nabo mwashakanye icyo ufiteho nk'ikibazo ukimubwire nkuko fofo yabwiye umugabo wati nkeneye kujya kuruhuka ariko urumva ukuntu uwo mugabo atanga uburenganzira igira ikibuye cyangwa igira irutsiro cyangwa igira urubavu fofate hoya njyewe ndajya ahantu bita mu kayove Genjivelde. Eh, no. Fofo wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi ukomeze umererwe neza mu rugo, amahoro ku mwana wawe, amahoro ku mugabo wawe, imigisha myinshi mu rugo rwawe kandi abafana mu mutegereze bidatinze araje vuba. Wakoze cyane. Nakoze cyane Sabine.